igituba kiraryana. Uti kiryana gute? Kiraryana nyamara. Ntabwo ibyacyo ari byiza gusa. Njye nabonye n'ifoto yacyo gifite amenyo. Niba ushaka uzambwire nyikwereke. Abasore benshi batekereza ko igituba ari cyiza gusa. Nyamara ntabwo ariko bimeze. Hari abo cyariye. Tubaye nabo bazi. Hari abo cyariye. Bacyisukiriye badakoresheje prudence. Bacyisukiriye badakoresheje agafuka. Ntabwo ibiba mu maguru y'igitsina gore ari byiza gusa. Ushobora gukuramo imbwa yiruka. Ese ndabikubwiye ndabikubwira. Hari abatekereza ko igitsina ari cyiza gusa. Ko kurongora ari byiza gusa. Ariko siko biri. Itonde kandi wite ku buzima bwawe. Simbwira abasore gusa. Ndabwira n'inkumi. Kwirukira umusore wirukanka ugahuka ntabwo ari byiza. Ushobora gusanga amazi yarenze inkombe. Niba ugiye guhuza igitsina utarashakana, koresha agakingirizo. Cyangwa se wifate kugeza ushinze urwawe.